Ni ibigoryi biri aho ngaho. Ubu ibibazo byose si kubera umwana wawe udushyize mu bibazo. Ko wa mugani Ariko buriya. Reka manze nkubaze, Fabien, igihe nari naragiye, we kuki wabaye ikigoryi ukaryamana n'umugabo wanjye? Byihorere rero nyine, jya ubyihorera kuko mwese Ese ko ngako kari ngombwa? Mwese muri kimwe. Ese ko kari ngombwa? Mwese muri kimwe hano. Nawe. Wasabye imbabazi, narabyumvise. Umwana wanjye nawe nimumwumve. Hanyuma se ubwo wongeye ukagenda, nigeze nongera kuryamana Nyine nawe? Ndabizi ko yagushutse, iki cyagushutse, urumva? Ariko none Ese turabigenza gute kuri ubu ugira ngo ubinyibutse? Umva dore inama rero njye nabagira. Wowe tugize amahirwe uraje, fata telefone yawe uhamagara umwana Anita, umutere igipindi, wenda aze muhurire ahantu, utangire umukomveke, umubwire uti urubanza rurimo turimo kugeza ubu ngubu rw'amafaranga y'uriya musore. Ninde? Wamfashije atazanyica. Ninde? Oui. Ni karibu. Maître. Turi aho. Neza, imyaka myinshi. Karibu, ni karibu. Yewe, turi aho. Buke bukeya. Ndabona muri kugenda. Tuba turoroherwa. Nk'iyi miti ndimo ndayirangije, ejo nzaba nyirangije cyangwa ejo bundi. Usanze nshaka no kujya kwivanishaho kino kintu. Amakuru se? Ubu kimaze kumara imeze neza, urugendo rwagenze neza. Yewe, rwagenze neza, ni uko nyine umuntu aza akazira mu bibazo. Nje nsanga murumuna wanjye, reba umugabo, mbese hari ibintu rero kumva noneho wabuze n'icyo uvuga. Ibibazo ni uko isi niko imeze. Yego. Ntabwo biba byoroshye. Ariko biraza kuza kugeraho, kubera ko ndi kubona noneho umutwe utakimurya cyane na Wabyongeye ko twakubereye igitambo, wenda nawe uza kuba uharengeje. Ku mugani bari no kureka. Nawe Imana yabishaka. Maître, ngize amahirwe uraje. Yego, nanjye. None se bigeze byo gusubikisha urubanza, kubona ntarakira neza? Ntabwo uramera neza, turusubikishe noneho. Iyi turusubikishe, numva aricyo cyamfasha. Urabona niyo narangiza imiti, ariko mfashemo nka pause, nkaruhuka, nkabanza nkagera gute Kongera ngateka, kubona tayari. Nkireyabilita neza, byarushaho kuba byiza. Sibyo mama si? Nibyo. Urabona najya mu rubanza neza gutya? Oya, ntabwo bishoboka, kubera ko hari n'ukuntu agira gutya, wajya kubona ukabona ibitotsi biramutwara, asinzira. N'isereri ikamfata gutya. Ikamufata. Urumva rero. Ntacyo, reka ndarusubikisha. Wenda nk'ibyumweru 2 cyangwa ukwezi Ntacyo, ndabishyira mu yaba amaze system. kumererwa neza. Niyo mpamvu nanze no kubikora ntaje, kugira twongere tubivuganeho. Ah, ugize neza rwose. Na mama Isimbi. Yego. Urakoze, cyakora uradufasha pe. Yego. Uritanga nawe mu buryo bwose bushoboka. Ni akazi. Rwose hari igihe rwose twicara tukabivugaho, tukagushimira pe. Oya, maître n'umwana Mu mwiza. rugo se muri aho? Ariko umugabo wawe tuzamubona gute? Uzamutuzanira we? Si mugani tubona. Karibu, yego. Ah, Umwana beau-frère. wawe. Ariko nawe usigaye uri imboneka rimwe. Wabonetse mwa. Madamu, amakuru hano se naho ujya uhagera? Beau-frère, muraziranye se? Uyu nguyu. Tambuka udusuhuze. Yega yega, karibu karibu. Uyu nguyu ni ikimenywa bose. Turi uraho. Kandi kuva waba isafari rwo mubonanye. Aha nibwo tubonanye. Bite mwa? Niko se mada, hano tuvugane gato. Imana niyo nshuti yanjye itajya imfata ngo nyererane. Iyo isi yose imvanye inyuma, ni wowe unyihagararaho. Ya haleluya, ndagushima mwami, kubera ubuntu bwawe budashira. Wanyigije, unyuzuza ibyishimo. Imana yanjye, ndagushima. Ya wanshoboreye aho nari naracitse intege, wampaye ibyiringiro bishya. Uruhare rwawe n'urumuri rw'ubuzima, ni wowe Mwami ukwiye icyubahiro. Wanshoboreye aho nari naracitse intege, wampaye ibyiringiro bishya. Uruhare rwawe n'urumuri rw'ubuzima. Ntacyo nabona cyo kuguhwitura. Ibyo wakoze birenze amagambo. Nzahora ndirimba izina ryawe, kuko uri mwiza iteka ryose. Imana yanjye, urahambaye, izina ryawe rirakomeye. Nzahora ngushima, kuko urukundo rwawe rutagira iherezo. Mama, uri mwiza iteka, nawe muri wowe wamfashe ukuboko, unyambika ubwiza bwawe. Jya haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro. Ndi wundi kubera wowe, Mwami, uri mwiza iteka yo. Iyo mbabaye umpumuriza, iyo ntakamba untega ugutwi. Umunsi ku munsi unyongerera imbaraga, wowe Mana yanjye utajya uhinduka. Mama, uri mwiza iteka, nawe muri wowe wamfashe ukuboko, unyambika ubwiza bwawe. Cya haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro. Ndi wundi kubera wowe, Mwami, uri mwiza iteka yo. Iyo mbabaye mpumuriza, iyo ntakamba untega ugutwi. Umunsi ku munsi unyongerera imbaraga, wowe Mana yanjye utajya uhinduka. Mama, uri mwiza iteka, nawe nkuri wowe wamfashe ukuboko, unyambika ubwiza bwawe. Bya haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro. Ndi wundi kubera wowe, Mwami, uri mwiza iteka. Nta kindi nshaka mu isi uretse kuba hafi yawe, kuko aho uri niho amahoro, niho urukundo rutagira iherezo. Mwami, uri mwiza, uru rukundo rutagira iherezo. Nzahora ngushima, kuko wampaye byose. Itajya imfata ngo inyererane. Iyo isi yose imvanye inyuma, ni wowe unyihagararaho. Rya haleluya, ndagushima Mwami, kubera ubuntu bwawe budashira. Wanyijijije, unyuzuza ibyishimo. Imana yanjye, ndagushima jo. Wanshoboreye aho nari naracitse intege, wampaye ibyiringiro bishya. Uruhari rwawe n'urumuri rw'ubuzima, ni wowe Mwami ukwiye icyubahiro. Rya haleluya, ndagushima Mwami, kubera ubuntu bwawe budashira. Wanyijijije, unyuzuza ibyishimo. Imana yanjye, ndagushima jo. Ntacyo nabona cyo kuguhwitura. Ibyo wakoze birenze amagambo. Nzahora ndirimba izina ryawe, kuko uri mwiza iteka ryose, Imana yanjye. Kuko Mwami uri mwiza iteka, ntawe nkuri wowe. Wamfashe ukuboko, unyambika ubwiza bwawe. Bya haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro. Ndi wundi kubera wowe, Mwami uri mwiza iteka ryo. Iyo mbabaye ungumuriza, iyo ntakamba untega ugutwi. Umunsi ku munsi unyongerere imbaraga, wowe Mana yanjye utajya uhinduka. Bya haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro. Ndi uwundi kubera wowe, Mwami uri mwiza iteka ryo. Iyo mbabaye umpumuriza, iyo ntakamba untega ugutwi. Umunsi ku munsi unyongerera imbaraga, wowe Mana yanjye utajya uhinduka. Bya haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro. Ndi uwundi kubera wowe, Mwami uri mwiza iteka ryo. Nta kindi nshaka mu isi uretse kuba hafi yawe, kuko aho uri niho amahoro, niho urukundo rutagira iherezo. Mwami uri mwiza, uru rukundo rutagira iherezo. Nzahora ngushima kuko wampaye byose. Mwami uri mwiza iteka, uretse kuba hafi yawe, kuko aho uri niho amahoro, niho urukundo rutagira iherezo. Mwami uri mwiza, uru rukundo rutagira iherezo. Nzahora ngushima kuko wampaye byose. Mwami uri mwiza iteka, uretse kuba hafi yawe, kuko aho uri niho amahoro, niho urukundo rutagira iherezo. Mwami uri mwiza, uru rukundo rutagira iherezo. Nzahora ngushima kuko wampaye byose. Haleluya, ndagushima, wanyujuje amahoro.